Mwaramutse. Good morning. Yesu ashimwe. Turashima Imana ko yaduhaye itorero So we thank God that He gave us the church igihe twari turushye. the time we were tired. Twaragerageje gushakira muri byinshi ariko tukaburirwa. Trying in many things, but we failed. Iduha itorero ritumenyesha ko Kristo yaje ku bwacu. And then God gave us the church to teach us that Jesus came on the earth for our sake. Akenshi mu kwa 12 abantu bose bakunda kuvuga ngo turangije umwaka reka dufate umunsi tujye mu rusengero tujye gushima Imana ko turi amahoro. So many times people at the end of the year, they had this mind to say, as we end the year peacefully, let us gather in the church to thank God. Ariko turi amahoro mu buhe buryo? But you can ask, how are we in peace? Shima Imana ko wariye, shima Imana ko yaguhaye minervari, ariko se urashima Imana ko ufite agakiza katajegajega ku buryo Kristo aje kugutwara wajya mu ijuru. Maybe you thank God that He fed you and you got the school fees of your children, but are you sure that you have the eternal life when Jesus comes back and take you in heaven? Buri kintu cyose kiriho yari kugira ngo kitwigishe inzira ducamo izo arizo zose. So everything exists to teach us in our ways. Kandi ntago tugomba gushima Imana kubera ko twabonye minervari, twabonye amazu, twabonye Bibiliya ivuga ngo dushime Imana muri byose. And we have not only reason to thank when we get food and the house and whatever, but God says we thank in everything. Mu Efeso igice kimwe ku murongo wa 7 baravuga ngo niwe waduhesheje gucungurwa kubw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Imana ihabwa icyubahiro ko yaduhesheje gucungurwa kw'iteka binyuze mu mwana wayo. So we glorify God that He gave us eternal redemption through His Son, Jesus. Muri iki cyumweru harimo ubuhamya, uruhande rumwe urumva ko babaje, ariko urundi ruhande kubizera Kristo babifitemo inyungu. So in this week, the testimony I have, one side it is good for the Christians, but on the other side is somehow sad. Kuko Imana ariyo itanga ubugingo kandi ikanabwisubiza. Ni muri urwo rwego kuwa 2 nijoro hari umugabo w'inshuti yanjye wagize ibyago. So God gives life and He takes the life back. In this Thursday, Tuesday, one of my friend had a big problem. Yari amaze imyaka 4 ashinze urugo atarabona urubyaro. It was 4 years after he married, but having no child. Hanyuma iryo joro umudamu wari kubyara, umudamu yahise apfa ariko umwana arasigara. So in that night when his wife was giving birth, she passed away, but the baby left. Biragoye guhita ubyiyumvisha kuko yampamagaye ako kanya musanga Faisal. So he quickly immediately called me and I met him in the King Faisal Hospital. Yana n'abandi bantu b'inshuti zanjye ariko niyo twahasanze na nyirabukwe. So I went there with some of my friends and we met him with his mother-in-law. Tutabeshyanye nta magambo wagira gukomeza umuntu umeze gutyo. So when we don't try to cheat, actually we have no words to comfort a person in that situation. Uruhande rumwe we yarambwiraga ati mu gitondo hari igenda asanga ndataha nagira mu rwenda nkasanga madame arahari. So he was telling me he has hope probably in the next morning the wife will appear. Hanyuma umukecuru we natanze nawe arimo aririmba ariko aririmba iz'amaganya. But the mother-in-law, I found her singing, but of course it was the sorrow songs.
sinzi ukuntu umutima waje ndavuga ariko ubuntu twahawe n'agakiza twahawe ndaha kugira ngo nkore iki kubera iki ari njye uhamagawe bwa mbere. But I had this mind why they called me at the first time, and why do we have this grace? Gusengera ku bitaro abenshi baba bakubona nk'umuntu wacanganyikiwe. So to have a prayer in the hospital, some people judge you that you are confused. Ariko mujye muhamya ibyiringiro ko hahirwa bapfa bapfiriye mu But mwami. I hope you share your belief, or you share the comfort message wherever you are. Njye no mama twarasenze, ni njye no mama twasenze gusa abandi baza badusanga bumva ibyo turi gusenga. I and that mom, we took time to pray, and the others joined us. Tuvuga ko iyo umuntu avutse dukoma amashyi ariko hariho n'umunsi wo gutaha. So when our baby is born, we clap, and then but there must be the last day of a person. Abo twariye tuganira ubutumwa bwiza nubwo bitari byoroshye ariko Imana yarahabaye. So it was actually the tough moment, but we spent the night sharing the word of God. God helped us to make it. Ikintu cyahise kitugora kwari ukugira ngo tubone aho dushyingura kuko twahamagaye Rusororo bambwira ko umwanya uzaboneka ku wa mbere kandi urumva byari maje kuba ku wa gatatu, byari bigoye cyane. The problem became the place to bury, because I made a phone call to Rusororo place. They gave us the appointment of many days. Ariko kuko Imana ibana natwe ivuga ngo ica inzira aho zitari kandi izagira idushoboza. But as we live with God, He makes the way where it is impossible. Hari ubundi buryo twakoresheje tugira amahirwe badupanga ku wa gatanu saa 4 ariko batwongeraho indi saa kuko biba bigoye. We tried the other way, and finally we got the service, and we had an early appointment compared to what spoken before. Navuga ngo mu byo nari nshinzwe byose Imana yabanye nanjye kandi impa n'umutima wo kubwira abantu ubutumwa bwiza. So I can say the appointment I was given, God was with me, and He gave me the strength and the heart to share the gospel to the people I met. Soza ndibuka ko hari umupasiteri waje wari waturutse Nyagatare, niwe twafatanyije kujya gusaka isanduka. So there was a pastor came from Nyagatare. Twaherukanaga kera turi mu idini. So it was for a long time meeting back in the religion. Nanjye ndavuga ngo niho nkuboneye. And then I say this is the real time to this man. Tuganira ubutumwa bwiza. So we had time to share the gospel. Buriya barabyumva nubwo bataraza. So but the people actually understand this the gospel even if they have not yet joined us. Dufite isezerano ry'uko u Rwanda rwose ruzakizwa. And you have the promise that all Rwanda will be saved. Kandi ntabwo ruzakizwa biciye muri ngiye gusa, ni muri twese. And then the Rwanda will not be saved through me only, but through all of us. Kansoze mba homework. So and I will end my testimony giving you the homework. Nta kandi kazi na kamwe dufite. So we have not any other work. Nta n'undi mwenda dufite. And you have no any other credit. Utari wo kureba ngo ngiyewe igihe niciragaho iteka mvuga ngo nzajya mu muriro utazima nkamenya ubutumwa bwiza, igisigaye ni ukububwira abandi kugira ngo nabo baze kuri Kristo babohoke. Apart from thinking on the day you struggled with condemnation, and think how you are going to share this good news to the others who are in the same situation, wowe genda uvuge. You go and open the mouth. Kwemeza no kw'Imana. And the conviction is from God Himself. Murakoze cyane. I thank you so much.